Iki? Wamenyereye gutembera mu migi mwa yari ama etaje yiriya hirya za Nuza, za Musanze na za Ntabwo watembeye. Gusa bro, urambabaje, ntabwo tuzongera kugarukana mu butembere. Inzira ihaza siko nyizi, nzizana. Dore. Inzira ihaza se man, ko watinze? Man, hari utuntu nari ndimo, mwana. Ntuzi ko uzanye n'ibikapu? Mu butembere bajyana Genda ariko. ibikapu? Wowe ibyo ubyihorere. Aya, nawe watinze. Genda, tugende. Tugende, niba ari ikibiriti nari ngifite ikibiriti turacana. None ntabwo uzi, none mu butembere hararega ni mu ishyamba, turagera no mu bukonje. Tugende. None se ukuntu byari bimeze? Sanga aha tugiye guca se, sindi ko nariyo nzira. Iyi niyo nzira ya nyayo. Kabisa. Noneho tuzaza nitugaruka tubakishe rwa mugani ahantu tuzi, mwana. Umva, ngiye kurya isi, nimbona n'akanyamaswa k'ishyamba ndakarya. Ko nawe waje ufite gahunda mbi. Hajya. Ukareba kuzana ahantu umuntu utazi. Ariko man, umva, wanshutse, cya cyuma tuba twanakizanye pe. Yanda. None njyewe urabona mfite ibitekerezo, ndashaka ko dutandukana. Tandukana nyine. Nyine buri wese agacukwe, nanjye ngaca ukwanjye. Njyewe nzanye ahantu ndazi ngo dutandukane, reka ntabwo dukugenda. Hoya, ntabwo ari ugutandukana nyine. Man, iyo abantu batandukanye mu ishyamba bapfaga umwe umwe. Ntabwo ureba akazarongotani. Aya, biriya bya rongotani aba ari ugukina, ni ibya filime biriya. None se twebwe hano turi gukina filime? Wowe ntabwo turi gukina filime, none si natwe bitubayeho. Oya sha, nawe nawe ndi Nuko- kubona uti oya man. Nta Ntukajye shyamba ugira ritagira ubwoba. nyiraryo. Ntusi ngo nta shyamba tugendere hamwe se wagicucu we? Ntabwo uri kubona ko twaje gutembera? Nyine dutembere twese, tugendere hamwe, turi hamwe, tugerwe hamwe. None kuko ushaka ko tugendera hamwe kandi njye nshaka uko ngenda njyenyine nyine pe, nanjye pe ndi kwikunda pe, ariko nyine man, buri wese natembera ukwe kugira ngo duhane n'agahenge, buri wese yitekereze. Noneho Elvin nawe ahantu yanzanye ndagasimba. Umva wowe, tuzi. N'utubuto. Iri shyamba uraza kuribona, wowe urizi igice kimwe. Ndaribonera ese ho ndariboneye? Oya, Reba ibirometero tumaze kugenda. Oya, nanjye barabimbwiraga nkabipinga, ariko nyine uko tukiryinjira uraza kureba ukuntu bimeze. Ntaribi, tugende rero, gira tugende. Jya imbere nyine, imbere. None se kuri kumwe ngo mwana? Vana goroseri imbere. Ariko man, umva, wanshutse, cya cyuma tuba twanakizanye pe. Yanda. Abo butemberera katari sawa iyi si. Iyi si nyine tuyireba. Ewe, nubwo nanjye nari narigezemo, nari ndi kwinyarukira, ni ukuri pe. Ntuzigeze kuhagera? Eh. We nanjye. Nigeze kuhagera na madamu wanjye, ariko na madamu wanjye tuza kurirebera inyuma. Twarirebeye nk'iyo ku musozi, twahagarariye nk'iyo haruguru y'umuhanda handi twaciye. Wambwiye se muzane tumusangire. Musangire se, none turi abavandimwe. Ngo turi abavandimwe? Ibyo by'ubuvandimwe se ubizanye gute? Ariko ntabwo urebaga ibikorwa biba biri muri rongotani? Munsi y'imirongo itanu turimo. Nubwo atari rongotani, none mu kanya yari ukuvuga ngo iki? Nyine nawe nazana mbese chéri wanjye, tugende. Chéri wawe se ugira? Tugende ariko. Ninde wayizana? Chéri wawe se ugira? Chéri si ni ibindi bindi. Ndase wabonayo kumuhereza wewe. Iki se? Tuganda Tuganda. Guhereza indaya y'amabyo mabi. Eri watse warasaze kabisa. Ubwo si ibihumbi bingahe nibyo uri kubona nabuze? Ariko uzi kuri gisazi tugende. Baba barihera. OMG. Yego. Baturage. Yego. Yana sha. Mani, twagiye urugendo rurerure rero, twagiye urugendo rurerure kabisa, ariko hano hantu ni heza kabisa. Ni hano mwa dore ndagaze. Ariko iri shyamba ni ryiza. Iri shyamba ni ryiza. Nanjye nari nakubwiye ngo hano hantu haragize. Ko twanagiye igihe kirekire. Twagiye igihe kirekire. Akavura Noneho kadufatiye sibyo. mu nzira. Mani, uzi ko nazanye ikoti? Gusa ubundi Imvura si ntabwo wazanye ikoti kandi imvura yahise, mani, imvura yahise. Ubundi icyo yari gukora cyarangiye. Icyo yari gukora. Wa muhungu. Rubavu ni nziza ndagaze. Ngo Rubavu niki? Rubavu nyine nako karere turimo gereranya na Kigali. Kigali rega hari ama etaje meza, ariko ntabwo hari itike agafoteje wa kintu wumva kaka bajya bakita kaka Wumva mbese. Ngaho wanyibutse. Nanjye iki? Nyibutse. Wibutse iki? Bakitaga gaki aka Na aka oxygen. Nisigire sinjye Ni wakavuze. Oxygen ni Dubai, igihugu cyacu natakizi, mana yanjye. Ingoma hano reba gutya ajya si wateye inda? Yewe, mfite abana da. Ufite abana? Mfite abana babiri n'umugore umwe. Lazima. Ntabyo wari uzi se? Ntabyo narinzi. Uwo nzi ni wa wundi mutoya, wa wundi wo wanyeretse akana gatoya ko weruka kunyereka cyagiye. Ngo nyine noneho hari Njye n'undi. Noneho nari nzi uwo mwana nuvuze ngo abana. Ngo nyine Kumbe hari mfite n'undi. babiri. Ii. Njye nzi wari ugiye Bana nzi yanjye. muravuga ngo mfite umwana none uvuze abana. Oya, ni abana. Uri igisazi. Njye nabyaye kera. Wabyaye kera. Manutse ko ngenda n'inda y'ukwezi nateye. Kugira, umva se, kugira ngo ube umugabo ni ukugira inshingano. Inshingano. Kugira ngo ube umugabo ni ukugira inshingano. Inshingano ndazifite, niyo naba. None se inshingano ufite ni izi, keretse kurya ibiryo bya mère wawe gusa? Maze nzahora ndabirya rero uyu. Mani, igihugu cyacu ni cyiza kabisa. Ni cyiza. Twari tugiye ngo gutembera ngo muri Dubayi n'igihugu cyacu tutakizi. Ye, si igihugu cyose wakimenya. Iyo byari binunguye none se hano hano twari tuhazi? Utazi ni hehe? Hano hari n'ayandi abaruta. Dukomeze tugende. Tugenda ahubwo, hari ahandi hantu natembeye mwa iriya minsi, tugende makwereke. Ni ino hirya, ni dutambikire ino hirya. Byuka, byuka, tugende bwakeye. Byuka. Mbe Siko twaraye mu ishyamba koko? Yewe data we, oya, fata igikapu ndiyagurira. Ndaze mu ishyamba mwa. Sinakuraje mu ishyamba, ntabwo turi kumwe. Ese niwowe urerayemo wenyine? Ah, kujya kurara mu ishyamba yes. Ya, kurara mu ishyamba warirayemo wenyine. Ese nyine wowe iyo umenya ko bwije ukareka tugataha. Kandi twaje mu butembere nawe nabyaje. Ya nzira yatuzanye yageze iyi? Oya, niyi. Oya. Niyi. Muri hariba ubu hariba bayira bece, si ufite compass? Compass. Compass urayifite? Hano nyine. Hariba bayira bece kandi iri ishyamba rinini. Iki? Wamenyereye gutembera mu migi mwa yari ama etaje yiriya hirya za Nuza, za Musanze na za Naba watembeye. Gusa bro, urambabaje, ntabwo tuzongera kugarukana mu butembere. Inzira ihaza siko nyizi nzizana. Inzira ihaza se ninde Wowe rero, wakuzanye? Turi mu kahe gace mwa? Muri kubona se aho izuba riri guturuka? Eh. Ubwo se ntabwo uri kubona aho izuba riri guturuka? Ubwo hariya ni mu burasirazuba. Hariya ni mu burasirazuba. Eh. Ubwino? Ino ni mu burengerazuba. None ubwo nitujya iri shyamba, nitujya kurivamo turaca gutya? Oya. Turaca mu burasirazuba n'ubundi, nta niho twaciye ejo turi kuza. Ubwo ni gutya? Eh. Turaciye inzira. Eh, aho izuba riri kurasira. Byose ko njye sinshaka kongera kurara muri iri shyamba pe, oya. Oya, ibyo ni ukuri, nanjye umva, nanjye none sinakongera kuriraramo bwa kabiri none. None dushaka inzira iraducyura rero. Inzira turanaca ya yindi rero. Mwiriwe neza, ni njye wari uri kubategurira filime muve muri kureba. Niba wayikunze, kanda like. Niba kandi ushaka kuzajya ubona videwo zikurikiyeho, ukande subscribe hepfo kugira ngo tuzajye turabana muri videwo za buri munsi. Ciao ciao.